Tukoreka tujya kuri ya Kigali ndetse na APR ariko je nabonye abafana bari barimo muri stade. Bapere bari tabiriye. Abafana jo bari tabiriye. Bafana ba APR rwose. Sinzi ngo baciye ngaha ya Kigali. Bashinja rwose. Sinzi ngo ya Kigali iraciye ngaha. Ariko njye ntababeshye igice cya mbere cy'umukino narabihiwe ntabwo narebye umupira. Yewe ndakubwiye ngo nicuje cyanjyanye iyo. Igice cya mbere biganiro naramuhamagana mwanti uyu mupira ndi kureba ibi ni ibiki kweri? Kuko ijya mahoro n'ikiri kuri televiziyo ubwo nzanya nkoresha. Ubu ayese gana izagitegereza kuba itsinze igitego kugira ngo ikine. Wabonye igice cya kabiri twari? Nabihiwe. Kazi wari ugihari? Igice cya mbere nari mari. Match warayirangije. Pe. Wabonye igice cya kabiri umupira twarebye? Match nziza cyane mita kabiri. Ariko Nu am găsit. Mugiye ataragaruka rero APR ejo yanafashe umwanya wo kwibuka Maria Gahigi wari umunzi wayo yiza cyane stade yose na stade yose rwose match abantu barahagurutse kugira ngo bibuke nyakugiye yakundaga APR cyane kundaga match cyane umubyeyi rwose n'umupira muri rusange rwose yakunda umupira rwose gahunda kumushingurira uyu munsi dukomeze gufata mu mugongo umuryango we rwose ndetse no umuryango mugari wa APR iyi match kugira ngo ibe mbi mita ya mbere byatewe n'iki byatewe n'abatoza si gitangaza kuri APR kubera iki twagarutse mu mibare tugaruka no muri statistiki zaranze ikipe bita APR ubaze match ya APR maze gukina za championa ndavuga APR za championa maze gukina match badominye possession hezirenze match eshatu cyangwa ebyiri muri match zose izindi zose wasangaga APR idominwa donc idominwa ariko igatsinda donc iratsinda afite n'imibare imuvugira siri Froge by the way ku rundi Rwanda ariko gupossessinga APR match bagiye badomina ni nke wazibarisha intoki par rapport yizo ugeranyije nizo bagiye badomina kuki rero ku mitambere byanze mita ya mbere navuga ko mita ya mbere yorohejwe cyangwa yabayimbi ntibyanunguye kuri APR gukina muri ubu buryo kubera ko umutozo wa APR yakinye nta mwataka cyo nikimo icya kabiri umutozo wa APR fatarinye ya defense yose ukwingana iyirinya ya defense yifate uyongereho umuntu bita Pichu baba y'abantu bagera kuri batanu aba bantu kuri batanu naba defense bongereho umuntu bita nibizira Mazani Foden esoje bona ko kina gatandatu eh Foden usiga ukini ubona ko mukinisha kuri gatandatu ubongo babaye aba defense bagera kuri aba defense bagera kuri gatandatu ntabikurikiye yakimba abantu batandatu kina gatandatu yatangiye kuri gatandatu ariko baba ataka ukajya kubona ukabona Ramazan muri Silfas yego baba y'abantu batandatu imoye magambo ni nka box to box babaye batandatu kongeraho uri nyembere ya Peri dafite umwataka icyo gihe nuvuga ngo wa Peri kubona igitego bwabyo biraza kubingora bahizitima arimo arakina force 9 ariko n'umuntu ushaka gukina iyo force 9 ntabwo ari umuntu ufite imbago nk'iza Shibobo Pep Guardiola arabyaprikaga kuri ba De Bruyne n'abandi batandukanye ariko binawe byagiye bimugora kugira ngo twari Champions League byamusabye ko agura Haaland yigeze gushaka kubikora ashaka gutwara Champions League mu rugo buryo ariko baramubwira bati waribeshye cyane kugira ngo witware ugomba kuba ufite umwataka biragorana niyo mpamvu kuri APR ntabwo byantunguye gukina muri buriya buryo AS Kigali kuki byabanje kugorana Gibukasa yabanje gukina arimo gukina Mediana arimo gukinisha abantu babiri Eliasa n'umuntu bita Rafael Mediane ya AS Kigali baragenda barayinweza umukurahera niba ubyibuka nko minota 25 byabaye ngombwa ko afata umuntu bita Gigi yamuvana ku ruhande ahita muzana amuzanamo hagati afata Sekisamba mujyana ku ruhande abwira Dominique ngo jya kuri point gukina muri ubwo buryo byaje kwanga mita ya kabiri yongeye miki yongeyemo umuntu bita ariko atabari na bake urumva APR ifite aba mediateri bane yego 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 none ari Kigali ifite babiri Eliasa na Rafael abandi babiri nabataka juro kinyekane kane kabiri yego Dominique
akinana na Sekisa. Na Sekisam. Uruhande rumwe ruriho Rote, urundi ruriho Jiji. Yego. Uratwa batozo bivanga tutarajya kure. Ebene twabonye ejo. Dominika kwire kumubanzirizamo. Oya nibyo tudatugiye kugaruka. Nabyo turabigeraho. Noneho urumva yitima ariko mediane bagomba kurushwa. Bagomba kunyura biri kwa mediane bane. Kubera ko bakinisha babiri. Apele yabadominye, apele yagombaga kubatsinda mita ya mbere. Cyane yatsiye rifurije agomba gutsinda Yesigari mita. Kubatsinda nka bibiri. E kuko Yesigari mita ya mbere nta kintu nakimwe akoze kuri kwizamu rya APR. Nta nubwo bigeze barenga uriya muro. Bari bakimo gukinira mu izamu ryabo barwana. Hari naho byageze Elias akajya avugana na Elias na Rafael ubona batukanye cyane. Ubona batarimo kumvikana. Mita ya kabiri rero umuntu bita Bukasasoma umuntu bita Froge ahita nana Ebene uri buze kwataka uri buze kongera usatira uca ku ruhande ahita zana umuntu bita Fisto w'umukreateur kurusha abakinyi bose ya Sigari Fisto Fisto arafasha muri attack ariko anafashe no muri mini ni meri 10 ni playmaker ufite abanza mu bwa yego yego simbyumva kuri ya Sigari ejo Ebene na Fisto bahinduye match completement bacurika ikibuga ateri barayataka induru ziravuga ariko na Froge nawe arayifasha nibyo ngubwira ngo yayifashije ati yego Froge akora ramparasoma ariko ramparasoma nazo zo kwivanga zipfuye Ebene yaraje ubona ko uruhande rwa Barafinda na Christian ruhuye n'ikibazo gikomeye kuberako hari Welbeck na Ebene banyurana mu bihuta yego none ashyiramo Claude tugira ngo agiye kujya kuri Kuruwari nanye nibyo na experience afashe bura nanye naze ko agiye gufasha no Kuruwari tujye kubona tubona Claude mushyize hagati turabaza uti bino bintu bigenza bite ahubwo tubona ruboneka nabwo aramuhengetse mwarabibonye tubona ruboneka aramuhengetse amugize ku ruhande tubona ashyizemo Taiba amushyize ku icyenda yego Shibobo nabo bwarabaragarutse mbese ubona ni ramparasoma niyo mpamvu navuze ngo suko amugani w'umuvandimwe ramparasoma zivanga vanze amugani uyobora ya federasiyo yarya muri ya federasiyo handball witwa mbese utunguwe abafana ba Pere babaye mbese utunguwe ejo babaye wa mukinyi ubu ngo ari muri Djibouti mu kipe cyo ari muri Kane yitwa mbese utunguwe eh niyo mpamvu navuze ngo Froge abafana ba Pere mbese baratunguwe niyo mpamvu bati Claude twari tuzi kwaje gusayidira uruhande rwa Gowe niyo mpamvu navuze ngo Froge ahubwo bakomeje kurubabura niyo mpamvu navuze ngo yageze ari Christian barayifata akajya yirenza hitima Ebene ejo wa mugane kazu nange na ugarukira ikintu wese Sigari yabuze gato tujye kuri apere no kuri bugesera Sigari yabuze umu pointer itima no kuri bugesera yaje masimbu ariko arakoroga bugesera ariko numvise nuko ariko Ebene so umukinyi umustat umukinyi umusimbura kubera imyaka ariko Rote nta kwire kubanza mu kwire ashano ko ari mukuru nubwo nabyishe ahubwo ariko Santa umukinyi mukuru nti wamubanzamo wenda gakina imyaka 50 ahubwo nyine yari wakavamo nibe umuhanga none se yaza batizwe bibiri yari kubamaze oya ariko buriya buryo nabwo ari bwiza buriya buryo nubwo ni bwiza nuko bapu bidu ah Sigari ikomeye yaranze itimba kwabonye ariko no buryo bwiza yari bukase yari atekereje neza oh hari ikintu nabonye mbere ko tukura peri tushe warayibonye ko yahinduye yarahinduye yaratsinzwe ariko yarahinduye igice cy'akabiri ariko Bukasa mahari upo kabisa credit courage equipe yawe kuko nanuza twaravuga ikintu hakirikare Bukasa mbere ko kina na peri ntiyanene gutsinda bugesera 0-0 yawushije penalty ejo uburyo babonye ejo byagenze bite ugezera baranayirusha na mutoza ukomeye ushaka gukina iminota 45 nk'iri ubu buri gitego ntibishoboka ubwabyo urakina yego ariko nta plan B ufite wowe ikipe ya Pere ya Froge yaciye bugufi arimo gukinira inyuma ubure no kuvuga ngo mushaka penalty ubure hari uko gutega cyangwa se kukora ubure kuvuga ngo ate none se bateraga mu ishoti amazamu akomeye kuri umuzamu uyu tubona ko hari yerema zibura hitima kuri AS Kigali nibyo nagiye kuvuga mama cha bugesera shema yamubwiye genari ndiyo yego yaramubwiye ngo imbere nta kintu ufite nta mwataka nibyo ngomba kugura mwataka shema si kibazo cy'amafaranga yaramubwiye ati mushake mbabwiye hakirikare mu byandike intumbero ya AS Kigali n'umuco wayo yamenyereye ibikombe ntabwo ari bya Gibukasa. Ahe Sigari ko nta gikombe. Gibukasa ni umukinyi ni umutoza mwiza wa Zabugesera. Wa Zagasoyi. Ari mu ikipe imaze gutwara igikombe cy'amahoro inshuro eshatu mu myaka 7. Yavuba cyane. Ari mu ikipe ifite intego shema yo kujya mu matsinda ya CAF Champions League. Ubararwa nabo bakinyi bahari. Oya Gibukasa nta. Oya bakinyi se batwara Champions League cyangwa bajya muri Erega Ahe Sigari nayo Ahe Sigari. None se Ahe Sigari ku mwanya wa 14 hitima wa 15. Ahe Sigari. Muri champion urahita mu gikombe. Kazu Ahe Sigari. Yara nyine yatwaye igikombe cy'amahoro. Ariko mu Rwanda wabwiye ngo vuga amazina atatu. Amazina atatu. Nibyo bikombe batwaye bari barabiteguye. Amazina atatu akomeye Ahe Sigari yazamo.
umazira atatu y'igitinyiro nyine kuburyo umutozo ugomba kuzamo nyine agomba kubaza ngo nje mu ikipe y'iremere y'ubukombe ayisigaye ntabafanikira none se nyuma ya peri na Rayon Sport ikurikira nini hikurikira nizo za Kiyovu nubwo nta gikombe na za police na za police kuva nyuma cyane na gikombe gira ariko ntazigaye ntabo nta si ikipe y'ubukombe ayisigaye ntiyabuye ayisigaye kwa cy'amahoro 13 igitwara 19 igitwara 22 none sikurikira pe na Rayon ni si iyo ngiyo eh kare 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 yarifite bande rero kazu yarifite bande babitwaye niyo mpamvu ikipe yatwaye ibikombe ntabwo ayikuramo iyo myumvire gutwara ibikombe nibyo nanye yarifite bande ariyo mpamvu ngubwira ngo gibuka sibyo akora byose udatsinda n'ubu projet kinye nabejo ariko biramusaba duro akikomereza nyine turi gusesengura match kazu aho ni ande horo y'ikibuga turi on pitch turi kuri match yejo twirengagize tushya bukasa twabonye ejo kandi nyine icyo ya dominie ubwo match ya timana ko bivuze ngo tuyisesengure ngo tubyihore ubwo tureke gusesengura uko match yagenze ubwo tuvuge ngo Froje rero yaratsinze tubyihore oya na Froje turamugaruka mu kanya ibyo nanye no interview ya tanze twe turebe current tureke kurebera Bokasa muhayise kazu tureke kurebera Sigari muhayise twe turebe president Sigari yatsinzwe nibi twabonye nta tushya Bokasa Sigari yatsinzwe hari na match retour ariko ntago nyine turi buze guhita tubyereka tubyegeka kuri Bokasa yakinye na Aperi ni kipe nkuru kumurusha inamurusha none n'abakinnyi ndaye mpamvu navuze ngo Aperi nirusha ayisigari byose nangiye navuze byose Froje yubashye ayisigari aca bugufi bitari bikwiye kuko si Aperi kubakinnyi n'imyumvire yabo ntabwo arabo gukina sinzi ngo ikiri bukorwe haruko ngo abakinnyi umutoza nabwira ngo nimuje kudefanda mwese muzemera mujye kuryama inyuma tuvuga ko Ivan Minnaert yafashe rero kujya mu matsinda muzi ko harimo uruhare runini rwa bakame rwa kapiteni byagezeho anyuranye n'umutoza akavuga ngo oya uyu mutoza ibyo tuganisha mu biradushyira mu kaga twatsinze umukino ubanza ibitego bitatu ku busa dukeneye gukina mu buryo dukomeza habaye ibintu bibiri bivuguruzanya ese igihe nikigeze cyuko kapiteni wa Ape cyangwa abakinnyi b'aba senior bicara bakavuga ngo ibyo umutoza tubwira nibyo dukwiriye kuba ikipe ya Sigali ku buryo dukina iminota 45 tutava imbere y'izamu cyangwa dukeneye gukora ibinyuranye n'ibyo ko Ape ni ikipe yako yarabyiteye umutoza Thierry Froje nabonye yarabyiteye na plasoma yakoraga mbere gusimbuza bakina harimo tushya Bokasa mbibariza ariko nawe yaramworohereje nyine mbibariza akantu koroshye kandi defanda itima nkwibariza akantu koroshye akina umupira ku defanda nkwibariza akantu koroshye turimo turakritika Bokasa tuvuga ko Bokasa atatsinze kandi yakinnye neza none se Froje turamushinja iki ko yatsinze twavuze ko dukenereza ritase Froje niki tumushinja se mbwira ikintu ushinja Froje wayoboye muri champion Froje mu gikombe cy'amahoro yatsinze Froje turamukritika hawo niba dukritika Bokasa ko adatsinda kandi apossessing Froje turamukritika iki mbwira Froje niki tumukritika nge simvuga en general ndavuga ejo AS Kigali yarayitsinze ariko turimo uko bivuze turimo turasesengura match Froje rero ingingo imurengera ni iyihe twese turabona ko Froje umupira arimo arakina si champagne arimo arakina umupira mubi ariko ukajya muri file uwo muntu rero uratuza ugategeza nkamwe bya Mourinho mukina muri nyo yamenagamo kontineri agashyiraho umuntu umwe imbere file zikanyegeje ikomba kagitero ikibazo cya Froje ikibazo cya mbabwire byari kuba bibi cyane mbabwire ibyo yatangaje nyuma Froje byari kuba bibi cyane Hitimana iyaza kumatakaza nanjye nari kujya mu murongo uvuga ngo nyamukandagira mu cyubahiro cyanyu uyu muntu mu murekure ariko niba umuntu ari gutsinda match agahita arusha mukeba amurekura kandi amasezerano kazunga rwe ko agomba kurangira nibyo nanjye ndikumva kurangira niba umutoza yabo champion muri coupe d'Europe akaba arimo aratsinda akaba avuye kugarika za Simba nganyije na za Yanga kuvugarika za Yanga nganyije na za Simba uwo muntu aragenda yemye kandi aramanuka nyuma kamva kuri